umukandida w'ishyaka Green Party Frank Habineza we yamamarije mu karere ka Rwamagana ndetse na hano mu mujyi wa Kigali muri Nyarugenge, aho yabwiye abaturage bo muri ibyo bice yagiyemo ko nibamutora imigambi myiza bafitiye azayishyira mu bikorwa. Uko iri mugenzi wacu Karine Umutoni arakomeza. Bafite morali yo ku rwego rwo hejuru. Umukandida ku mwanya mukuru w'igihugu Frank Habineza wari hamwe n'abagize umuryango we, babyinanye n'abitabiriye ibikorwa byo kwiyamamaza mu murenge wa Kigabiro, akarere ka Rwamagana. Abagize ishyaka Green Party babwiye abaturage ko mu turere twose bamaze kugeramo biyamamaza, ikibagenza ari ukubasaba amajwi mu matora ari imbere y'abagize Inteko Ishinga Amategeko, kandi bagatora ku mwanya mukuru w'igihugu Frank Habineza umukandida ushoboye. Nagira ngo mumenye neza ko dufite ibyiringiro, dufite umunezero kuba dushobora kumujya inyuma. Ntabwo dupfuye kujya inyuma y'umuntu uwo ari we wese. Ni umuntu tuzi yuko afite ubushobozi, afite ubushobozi kandi yarabugaragaje. Muhamagare hirya no hino mubabwire ngo ibintu byasobanutse kandi byamenyekanye. Umukandida ni Habineza Frank. Frank Habineza yashimiye abaturage urugwiro bamwakiranye, ababwira ko gutora Green Party ari ukwiteganyiriza. Kubera ko twebwe ntabwo turi abantu babesha, ishyaka ryacu ibyo tuvuze turabikora. Ubushize twavugiye abarimu mu gihugu cyose ko bagomba kongerwa umushahara, byarakozwe. Abarimu bose bo mu Rwanda barishime kubera ibitekerezo twatanze. Ubu noneho turumva ko n'abarimu ba kaminuza nabo bagomba kugira icyo bakorerwa. Nzi ko namwe mufite hano kaminuza hano hafi, kuko nabo baravuga ati mwongereje aba primaire na secondaire ariko kaminuza ntabwo bimeze neza. Mugisigaye ni mwebwe kubikora gusa, mushaho gikumwe cyane ibindi bikikora. Ntabwo ari ibintu bitugoye cyane. Akarere ka Nyarugenge kabaye akarere ka 30 ishyaka Green Party ryiyamamarijemo. Nyuma yo kwishimirwa cyane n'abitabiriye ibikorwa byo kwiyamamaza, Frank Habineza yabwiye abaturage ba Nyarugenge ko bafitiye imigambi myiza kandi yishimira ko ibikorwa byo kwiyamamaza byagenze muri rusange. Icyo dushaka kubanza gushimira ni abanyarwanda bose mu gihugu bagaragaje yuko bateye imbere cyane cyane muri demokarasi. Abanyarwanda batwakiriye neza, batwakiriye neza hose navuze, ndetse bavuye no mu mazu yabo no mu maduka yabo, baza no mu muhanda baratwakira, ndetse baranatubyinira, baranatwishimira, batuha n'impano hirya no hino. Mu by'ukuri turabishimira cyane. Abanyarwanda bose batwakiriye neza kandi dufite icyizere yuko iyo neza batugaragarije bazayitoreka ku wa mbere ku munsi w'itora. Mwarakoze cyane abanyarwanda mwese. Nanone sivile inzego z'umutekano zaturinze, hari abapolisi leta yaduhaye tubashimire, ariko ntabwo bakora bonyine, n'izindi nzego z'umutekano zitandukanye bose mu gihugu cyose batundiye umutekano, nta kibazo twagize, nabyo turabishima, turabashimira cyane. Bamwe mu baturage bavuga ko bakiriye imigabo n'imigambi by'umukandida ku mwanya w'umukuru w'igihugu Frank Habineza. Ngiye ikintu cyankoze ku mutima cyane n'ikijyanye n'uburezi. Mu burezi harimo gufasha abana kugira ngo bajye barya indyo yuzuye kandi ihagije. Icyo ni ikintu cyankoze ku mutima cyane, kuko umwana yariye neza yiga neza. Ikindi cyankoze ku mutima cyane ni ikijyanye na mituelle de santé ku muturage. Burya umuturage iyo arwaye akivuza akabona ubuvuzi bw'ibanze, ndetse akabasha kwivuza akabona n'imiti mu buryo bumworoheye, biba ari byiza kuko aba afite ubuzima bwiza. Ni ikintu cyerekeranye no gufunga ibigo byitwa ko ari iby'inzererezi za transit centers, kubera yuko usanga rimwe na rimwe hari igihe bijyanwamo abantu bavuga ko ari inzererezi. Ugasanga nk'umuntu mukuru w'umupapa, umubyeyi ufite urugo, bakamwita inzererezi. Kandi twebwe tubona ko nta n'umunyarwanda ukwiriye kwitwa inzererezi. Ibikorwa byo kwiyamamaza by'ishyaka Green Party byageze mu turere 30 tugize igihugu. Iri shyaka rifite umukandida ku mwanya mukuru w'igihugu n'abakandida depite 50, barimo abagabo 26 n'abagore 24.